Reka nze muhamagara aza ndebe twirire uruhu. Dore nawe yarambwiye ngo ntabwo ntiyaranaruherutse igihe gufata ifuku 2014, none turi 24. Kanze njye kumureba, kanze njye kumureba umunigange twirire uruhu. Ntabwo natuma arusha mani, ntabwo natuma arusha. Ako ka Urudaro rwakokeje, rwakokeje, ako turaruhisha tujyame rwa. Cha ako mwana, uzi ko iyo ruhiye ariho ruryoha. Ariko rushaje kwa shana n'ubu ndumva narumire. Ako amahirwe aratugwiriye, gena nanze ko uyu ndawiriye witonda kisi bro, ndagira nzi ko kisi bro. None mwana, ni ahangaha utaha? Mwana si mwana koko, bibaye confirmed se wanze kunsuhuza? Ibyo ntiwari Bibaye kugusuhuza? Bibaye confirmed wanze kunsuhuza. Ariko mwana, reka nkubwize ukuri. Njye mvuye mu rugo nza nirukanka, urabizi igipangu mba ntahamoji ntabati buri umutipe wanjye. Rero turi kimwe nanjye, sinzi ukuntu ne uzi kugera ahangaha simbye imigina 15. Dore ndana ubu se ndabwira Perigwe, ndamubwira ngo iki ko? None se mwana, ko numva ufite amagambo menshi, uvunitse amaboko ku buryo utari kunsuhuza ngo ibyo ngibyo ubu nari no kukuramira, ariko kubera amatiku uje ubishyushyu umbwira ubugambo bwinshi unani ikintu nanagufa. Dore sha. None se Ukundishije n'umuji. Aha ntabwo nshaka kukurusha umuji, icyo tuvuga ibyo tubyumvikane, sibyo? Reka nkubwire, sibyo? Twavuganye ko saa sita ubu ngeze horo nakurangira. Ubwo ni se ko haramvuye ari iwacu, ko atari n'ahantu mvuye gusa? N'ubundi icyo ukomeza Oya ubikora. mwana, njye nari ngize ngo ubu nyiyongoza. Rero reka ngusubize ubwo. Sha, nanjye ubu sinkigushaka, ushobora gusanga ahantu nari ngiye no Ntabwo kukujyana. ukinshaka? Ntabwo nyigushaka nyine. Kubera iki? Kubera ko wanyiriyeho mbere kose ngo wasimbutse imikino 15, nawe mvuye kwa mukecuru arasi iwacu mani, twe yacu ya Mirambo USA, urumva? USA. USA petit. Burya koko USA yarimutse, yimukiye ahangaha burya. Ari dunoya natwe ko duhuriye duhuye mvuye kwa mukecuru wanjye. Hanyuma se mwagiye USA gute musiga nyogokuru wanyu hase mpite Amani nyine. Muri Sodoma se wapa, ariko wasanga Nashyizemo akantu k'itira, shyiramo akantu ko kuvuga atamenya hano muri barinya hariya, urumva? Hariya uri kureba, urumva? Njyewe ahantu ntuye, si ujya ureba wa mutipe wa wundi w'umumotari njya nkunda gutega, njye ntega moto, urumva? Wa wundi. Ndabizi utega moto, nanjye nicyo Ntegana cyatumye moto nyine. nkwibashya. Ariko gute wowe utega moto warangiza njyewe ukampamagara ngo nze n'amaguru, nze kugeza ubwo mvunika amaguru? Amaguru, ariko si undi iyo umuntu akubwiye ari mu cyaro ngo ngwino usure, uba wumva agiye Reka kukubwira ngo nkubwize ukuri. asye ye ko Reka mbona ushaka dusase kwira. inzobe, reka dusase inzobe. Musasi inzobe, reka dusase inzobe, jye tubwizanye ukuri, dusase inzobe uro, sasa inzobe, jye nkubwize ukuri, nkubwire ko ibyo uri ushobora kuba uri kwibeshya. Ndabona undushije umujinya. Njye nze kugusura mvuye iwacu, nze kugusuhuza, none uranabyana. Sawa, ibyo reka tubyihorere. None Wowe ushaka ko wabyanze tubigenza wowe gute? wabyanze kare, reka ubundi ko wahise utera umunwa hejuru shyushyushyushyu, ibintu nari naguhamagariye Ari urabye. Nkatangiye no kugwita. Sawa, ntabyo nari, niyo mpamvu ngiye kugutega amatwi, nuje ubimbwire. Sha bro, umva nkubwire, wandabuye cyagiye kukumbuye uruhu rw'ifukuro hati ubwo ngafashe ejo mu gitondo, urumva? Hati ubwo ngafashe tugomba kuza tukarukuraho neza, Ugize tukarwotsa. uturuhu. Kwifuku nawe kutinya nta forodi irimo, ndabivuga uruhu rw'ifu, wambwiye kukumbuye ifuku kandi nanjye nuko muvana. Yesu data w'i Nazareta wizuriye ku muzara ugiye kwitangira abantu ngo uruhu rw'ifuku. Ha, Yesu Kristo amanuka i Nyaruguru kuri aje kwigisha ijambo ry'Imana, Babiloni zamwitambika amenyo akayakura. Babiloni, ngewe ndi kukubwira ibintu, urumva? Ariko Ndi nyuma y'uruhu kukubeshya? rw'ifuku uzi no kuvuga. Ntazi kuvuga si umunwa, ubona Imana yarawumpaye ngo nzajye umunwa sha. Reka nkubwire, nimba yo wese mubaga ifuku, ntabwo nzagira amatsiko yo kubaga. Aya, ariko ndetse ko wambwiye ko ubikumbuye nk'aha. Hanyuma se ukazikura he kandi wambwiye ko wanyari down town? Wapi nyine, namwo. Nizo mu mutwe. Nako. Hari ukuntu umuntu mu mutwe aba atuye down town. Ah bro, ko mbona ufite amagambo menshi, ntabwo ukizishaka? Ndazishaka, ariko ntabwo ari uruhu rw'ifuku. Ndashaka iki? Mbaza ngo ndashaka iki? Urashaka iki? Ikarita dukina. Reka nkubwize ukuri, uruhu Ni rw'ifuku ikarita ntabwo mukine koko sha, usa n'ibirara koko, njye namye nkureba kuva na kare. Ariko ntabwo uzi ikintu nkunda. Kuva tubaye inshuti imyaka 15 utaramenya ikintu. Oya, nimba nari naranakimenya, ubu ngubu ndakimenya. Cyakoze do ibitekerezo ngo ikarita ni iz'ibirara, bro. Njye reka nkubwize ukuri rero, uzi n'akandi kantu? Ngize Njyewe ukuri. Naje kugusura, mbwira icyo wanshakiye. Uruhu rw'ifuku ubwo turarurya, ariko mwiba ariko ibaze nk'ahantu hatwumvise turi kuvuga ngo uruhu rw'ifuku, we wavuze akandi kantu keza kibura. Reka nkubwire, uruhu rw'ifuku reka turuhinduremo uruhu rw'ikimasa kugira ngo byibura bagire ngo turare hako mwana. Sha, tujye tuvuga ibintu mu mazina. Ni uruhu rw'ifuku, urarurya shaka kuruca. Haku, ariko wowe ntutinya n'abantu? Urashaka iki? Ntutinya n'abantu, uruhu rw'ifuku. Ndakubeshya se ngo ngure imodoka? We mbwira Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubundi ikintu cy'ikigabo cya nanzi ko ari jya ubikora, kandi nanjye nkabikora nihishe mu ibanga. Ariko we nasanze udatinya no kumbwira ngo nubona ifuku ngo tuzaba zifata urya. Ubwo noneho reka nkubwize n'ukuri rero. Ngize ukuri. N'ubundi wabivuze, reka turufate turugende turugote birange. N'ubundi dore igihe ubushuti bwanjye burahita burangirira aha nawe. Ni gute uruhu rw'ifuku, mwana? Akandi kantu nari nakubeshya. Aha. Ahantu ntuye ntabwo ari mu Biryogo ngo nakubwiye downtown ndetse n'ahandi, ahubwo ahantu ntuye nyine ni hari ubonye nturutse. Reka tugende tujye kururya hakiri kare, urumva nyine ibindi ndabikubwira mu kanya. Hari n'umusisita yakuntumye, wa mubebe wa wundi wakubitiye cya gihe. Warubwiye akantu k'umwana koko, ahubwo cya cyane tukingiza, ariko nawe uruhu rw'ifuku, bro. Ah, nanone. Ese ko wagiye ni urukundo? Ntabwo urukunda ko wari wambwiye Ntabwo ko urushaka. ndukunda, nubwo ndukunda ntabwo mba shaka ko abantu bamenya ko ndya uruhu rw'ifuku. Ntabwo uba ushaka ko bagira gute? Bamenya ko ndya uruhu Umva rw'ifuku. nkubwire rero, umva nkubwire. Aha. Ibitekerezo ufite nimba uhindagurika buri sekunde, ejo njye wanyibwiriye uruhu rw'ifuku, urumva urongera urambwa. Ako ubundi reka mbanze nkwereke ikintu kimwe. Uremera ko tugenda se cyangwa nisubire? Man, Byose n'ubundi mbivemo. Nasimbye imigina hariya hose nta Sha, by'imigina bivemo, umpe igisubizo cyihuta. Sawa, tugende. Kandi nyine ugiye gufata Bitari buzane ingaruka. Ingaruka zo imbere waziririye. Ubundi wowe ni gute wifata ukanzana uzi utangiye ibiki kandi umuntu hariya hirya mu Nyine gabanya nkubwire. Oya, nta byo kugabanya. Ngewe aho ngeze Hari wumve se mwana, hano barahari. Ariko Mu rugo ndabona barahari. Uko Ceceka, ceceka. Hano mu rugo barahari, urumva? Barahari. Kandi mere uramuzi. Mu gitondo nyabyuka ngasanga arimo akubita karate ngo pa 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 pa. Wowe. None uzanye kunkubitisha? None se uruhu we waruriye ko mbona ushaka Ntabwo uruhu naruriye, ariko nawe naruri buze kumera ngo mere wakubita. Oya, genza subiriramo, subiriramo. Bro, nyine icyo nagiye nkubwira, witwararike kuko hano si iwanyu. Ugende gake, ndaguha amabwiriza ubariye ugenderaho, sibyo? Ariko gengize Nta nubwo nta by'ubwoba man. Ceceka, oya, ceceka, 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 we mubwira uru hano barakinze kubera ko barabizi neza ko rimwe na rimwe ibiryo njya mbibeta gutyo twaka nka turasa, urumva? Wenda kucisha mu idirishya wagwane, urumva, ucishe mu idirishya tugende. Ka kaboro nakubwiye rwarunye, urumva? Ariko nyine mu rugo bararuhu, ugerageze kuvuga gakeya, urumva? Kwa ruhu ariko ubundi umusirikare woza akandi kantu k'akabanga na Akabanga, akabanga si ke kandi? Nyine ramo nkubwira rwa ruhu. Rwa ruhu. Hakurya uvuga gake, rwa runda, rwa ruhu, ntabwo nyine ivu. Rwa ruhu. Hakosha rwa ruhu. Ako kantu. Ako kantu niko ari guhera. Iby'umukobwa tuba tubiretse, ahubwo nkubwire Bivuze ngo tugiye kwinjiramo mu idirishya uko wabivuze. None se? Ubundi ubwoya bwenge barabukunyaje we pumbavu. Reka nkubwire, uro rwa ruhu nta nkubwire ya fuku nayibaze nyine. Wayibaze. Uruhu ndagwitegura. Niyo mpamvu uramubwira ngo tugiye guca mu idirishya tuhite twitwara kwajya. Hoya, have hafi warunze kugenda, ndafite. Waretse. Ndafite wakimara. Ubundi wowe ubwenge bwawe buba mu maguru, buba mu maboko, buba mu musatsi, bubahe? None se ko wari umbwiye ngo tugiye kugenda pare duhite turufata kwajya duhite tugenda? Pare si iki? Uruhu ndarufite, urumva? Uruhu urarufite. We ugenda. Kera Ndirwa nkubwira, we ndirwa. Uruhu wambwiye ngo ruri mu nzu. Nake turaca mu nzu nyine, dukore bya bindi kwaje. Kwaje. Tugotse. Tuhite tugotse. Kandi urugi rurakinze ngo ujye ibijya. Baranyinjirana nyine. Rirakinguye. Nkwereka wakintu, nkwereka akantu wakimara, nkubwira wakimara. Nagarutse. Wakicucu kwa runda rufite. Rwari urarufite. Ndukwereke. Runyereke. Kandi Runyereke. wasanga wiri wungira ngo ndi umube. Wowe ndabizi umbeshye. Agiti kwa kimaze. Ahubwo nshaka Sukuru kucyo izafatwe byangoye. Ni uruhu kabisa. Uruhu. Ni uruhu. Uruhu. Ubundi iyo nayibaze ibintu nze mbyihera abana, ndati niganje kwako imanzi kimbwira ngo ikumburu. Uruhu. Uruhu Uruhu. mbona utangiye kumira amariti. Ako wowe ugira ngo igihe ntikiba kibaye kinini, uruhu. Ndarujya gokeje. Ndarujya gokeje, bro. None se wazanye nkagufasha nkareba? Aya pe, wahita urujya wowe. Ntabwo narujya, none se Ako. Narujya ari rubi? Have sha, warujya se kware. Sha mwana, wazanye nkareba. Hasi urareba uruhu. Teka. Ntabwo ubizi. Ihangane, ihangane nyine ndebe uko rumeze. Ngaho reba, uhita Yewe unsubiza we. ibyanjye, urumva? Reba, uhita unsubiza. Urabona nyine njye nayihinze, urumva? Wayihe. Mana we, njye sinzi ukuntu byagenze, kirarujyanye sha. Nta kibi nko kuba inshuti n'igisa ubu se ako ubu nta handi nzarubona nye. Aho ubu ndamuzi, ubu ngubu yamaze no kurya kandi nigeze ambwira n'iwabo sha. Niko ibisambo bimera, ariko ntako akoze undi kubera iki nishyizemo kira iyo ndurya jyenyine ntako nari ngo inshuti ngo umutura. Mana, njye birambabaje, biranambanga, ahubwo ubuzima bwanjye sinzongera kugendana na kiriya gihugu cy'igisambo.